C'è il calore, Lucana! Ma Margherita! Non c'è niente. Lucana, io voglio pensare! Un famukiri, niente a vedere con un irkiri. Niente a vedere con però, ma così vive, carica tu che qui scima, ma ta tua non ha scritto tutta, e si gioca. Ukabyara wenda kwinginga umbabarire munyegenye ntushaka no kunyara uzifunge wihangana uzazinyara ejo ntunyitsa muri mahuru n'umasuri nzagaruka nyine nkurebe kuba ngiye I Kigali ntabwo nzagenda burundu ntabwo ngiye gupfa kandi rwose ndacyagukunda urabizi narabikubwiye Asa wakwihanganye koko basi kanyo mbako. Ariko ni mugire kuba murebe ibi. Naho je narayobwe. Turaje tuyigurira gasima tubakore tuhano tuhapavume. Mbese hamere neza cyane. Neza mbese nkuko namwe mutuye. Eh. Ariko kiriya kiraro kinga tucyubake neza. One day, we Yes, Yes, we are not in the year to the June. Ntabwo rwose nabyemera kujya I Kigali kandi rwose muzehe nawe dore mbabarira umbwire ndeba urabona ko mbi Kigali nsa nabi umva nkubwire njyewe reka nkwibwirire njyewe ndashaka kukujyana I Kigali wige unurangiza kwiga ushakira akazi use neza uramubwiye basa ndeke ngenge nanahinga yarabyanze oya njye umva banza ndebe ukonsa urabona sinasa neza nakwiyogosha ntiwajya munaza aho twondeziba njyewe ibintu ndabirambiwe by'izunonganya zanyu nazumvise zanjye zahanga imitsi yarakurenze niba ari cyo kintu cyakuzanye uvuye I Kigali ngonguje kumfata njye ndarahiye nta hantu nzajya ntabwo nzi no wijyanye I Kigali nimbaza kujya I Kigali mvira mu rugo Ase wanditse wagiye kakwirengagiza kubiza ikibazo gihari nundi kwahitsemo kugenda ukansiga wagiye ukajya kureba abo bawe ikibazo yewe byakuza se kunsuza cyangwa byakuza kumvugisha none se undi kwa ngwansiza kugira kunsiga undi urambo akuso waba biretse gatoya yewe ari kintu cyangwa kubwira hari akandi kandi ni ikintu kiza ntigikiza siko umuntu utari kwishima No,
Ndabwo kunera hasi ubwatsi bwiwe. Ose wowe nta kintu bibaye. Je namaze gufata gahunda urumva namaje gufata umwanzuro sinzaje Kigali. Yeah, urambese kawari ugurajya ngo nisheme ejo zange numbabaze. Nahakanye ndisaranga mu rugo nahisemo ngiye no kuva mu rugo. Yewe kubw'ibyo mpamvu ngiye ntago nyicura. Nango wasiga ngo leta wawe. Nago shoboka. Karari wangera hari naye nabi naraye nabi meze nabi. Koko nta nubwo. Kara ntago uzansiga. Nukuri. Karari wangera. Ntuzansiga. Sinabikubwiye. Ngiyewe nta hantu uzajya natsembye natsemba mbwira papa wawe. Mana we. Zubukara umushimbire gute. Nango uzansiga. Nabikubwiye ntago nzagusiga do. Bonye fi Karari kana ndagukunda tuzansige kandi kindi ugenda nzayitamba ndabizi uko ikibazo gihari umvu nyine ko bwiye turi kwishima ariko singomba gusubira mu rugo muzeye yaka nyari sararanga aravuga ati ugaruka mu rugo nkuvunira umuheto aburya narabivuze ibyiza bigira abandi Usumunze gusabanze gute kandi umva nge nabyanze nkemera nka nka Nina wanga wari ko ko dukomeza kubera wowe kubera dukundana none uri tutangiye se ko ntabwo wishimye se Nina ngemba bujwe nuko nyine ngo banze ngo nzabe mu bihuru nge wari ko ngemba ariko ibyo birabareba icyangombwa nuko Karari wanje nahazajya nge nahisemo subizwe mu rugo dufite indi nzu zo hanze oya nago ubanze se kubera iki dufite mu rugo inzu yo hanze uzajya uraremo muhe ibyo kuryanwe n'ibyo kwiyorosa sibyo Ariko uzageza nijoro mama atazakubona kanyica mbongire ninshake ngenza ari mu gicuku nzani ubundi se ko kumanywa tuba twirwanye nagiye kuragira ngiye guhinga turi kumwe Karari wanjye ndumva nishimye reka basi ikintu abanjye nawe nyine tucyumvikana ntabwo nzasubira mu rugo nzangiriza nihishe ku mpamvu yarirwa ku gasozi Ninjoro uze uryame nk'ibiryo yose. Karori banke. Karo, nuko jirire kandi katurike kwishima batatu bana none batwica tutahe si byo. Reka namere nkoreza nitwe. Oya reka ngutwaze. Oya reka nibyikorere. Uyu riko. Ngutwaze. Tugende tunaganira. Twumve ukuntu bigomba kugenda. Gendaga kiba gutwara. Urare urararamo ahantu sibyo kandi n'ibyo kuryama. Ushyireho urumuye runini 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 n'ibiti byose sibyo umva umbabare ntuvuge nushaka no gusura ntusure ntunitsamure. Iwe ririmo ahangaha. Aho kumbabare Burajyamo mama ntafuni none uyanyica kanje kukuzanira ibiryo n'ikiringiti sibyo Fungura ni njyewe Shiritsi akiri ikiringiti cyo kwiyorosa Dore n'ibiryo bimare buri butariye sibyo ikindi kandi ukabyara wenda kwinginze mbabarire ntunyeganye nushaka no kunyara uzifunge wihangana uzazinyara ejo mu gitondo udakwinginze bawe kubera ko mama aramutse bimyanyije ikindi kandi nshaka gusa mbabarire saa kumi n'imwe mu ruturutu ube wasohotse wagiye ko mama aramutse gusanze yanyica no kuri kw'imana mbabarire sibyo kagenda uryama ushyireho urubuye runini n'ibiti byose urundeho sibyo jeringaho rero bayi urare neza imana ikurinde bayi ndaza kuzinduka ndagukunda ndagukunda sawa Bro.
amakuru yawe vaye nkubaza ariko urukora igendera mu muhanda muri gari amakuru yawe amakuru ni meza nta makuru ya Karori ko nubesha ngo muraheruka Karori Karori nta makuru yenzi ako numenga urafite oya nayo nzi keretse ari ukubaza ese waguteramo akagahumbi shaho eh ukamushakira byagutwara iki ntamu gushakira eh eh ko nzagerageza mushake nimubona nzakubwira nifata amakuru nzayaguha wagafashe se nondeho ugende kuri konti yawe ngiye kohereza ufite nomero zingahe za telefone nimwe Iri, ndayikoherezaho, ndakoherezaho agahungu. Ariko nimugoroba nawe umpa amakuru uko byagenze. Ndanyere nyacu cyangwa sino hejuru ndayakuza. Sawa. Mwiriwe neza Marigari. Yadutese. Sawa, se burya waje gutashya. Inaha. Uvuye gutashya. Okay. Neza bitese. Nje neza. Nkandi makuru. Meza turabonye rero naje kuragira inka. Amakuru kajya karitsiye se. Tuyibamo se wowe ntuza amakuru arimo. Nta makuru mushyashya se. Sawa. Se amakuru ya Karori. Ko Karori ibintu byose wumvishe twavugamo wumvishe narindi zina twavugamo Karori Karori twarashwanye nandwo muheruka sinzi ni yaba rwose twarashwanye yego kuva ryari kuva kera twarashwanye rwose simeruka namakuru ye abe namba sinzi yaba rwose amakuru numvishije ngo Karori ngo yarabuze Karori yagize ute ngo yarabuze nako mwakundanaga kandi mukurira cyane nako abuze aho yabare yego mana yanjye Jewe, jewe, jewe gorete. Habanza amakuru ya gute? Nk'umuntu mwari inshuti y'umukundana, ntago usigurumva yagenda akagenda nakubwira aho yagiye. Shanda kurahiye rwose ndakaburira ishyo ryanjye. Jewe gorete rwose simeruka amakuru ya Karori. Shwe. Sinamaruka kuva twanashwana. Ufite nuko nyine Karori yabuze ubwo narinzi ko nyine hari cyo. Ubwo nyine sinzi yagiye, simbizi. Jewe narinzi ko abiwabo ntago nzi yagiye sinanamuheruka. Ishkwisi nyishaka no kumenya namakuru ye Karori rekareka twararangizanyije ubu ngiye nsigaye nibera mu nka ahubwo byaba byiza wikoreye inkwi zawe ukagenda nanye nkasigara sigara ndagira inka zanjye eh nta kibazo reka ngiye no guteka nawe nyine ubwo najya no kwiko wabuza amakuru ya Karori oya ndenga nishwe nta makuru ye sawa nta kibazo sigara radiye Karori wanyera n'iso numumbaza hashigenda vo kwinyiciye modu nziza hendi nibere mu munyenga w'urukundo kaza kanshingaho kambaza Karori karase undi numugabo warakureba